Abana bashyirwa mu majwi ko bashimutswe n'abambaye impuzankano y'inzego z'umutekano. Niyonsaba Joviare na Ndayegamiye Jerome. Bombi akaba ari abana ba Kanyeshyamba Theoneste na nyina ubabyara Mukamana Ridi. Iyi nkuru tukimara kuyumva twanyarukiye muri uyu mudugudu wa Nyakagezi tuvugana n'umuryango w'aba bana. Tubabyara avuga ko ikibazo cy'umutekano muke ku muryango watari bwo bwa mbere kimubayeho ngo kuko mu mpera z'ukwezi kwa 12/2022 n'ubusanzwe ngo abambaye impuzankano ya polisi bari kumwe n'abanyerondo bamukinguje ahagana saa mbiri z'ijoro bakamena inzoga y'urwagwa yacuruzaga barangiza ngo bakanamuhata imigeri abana bagatabaza bavuga ko se bamwishe abaturanyi nabo ngo bagatabara bwangu ngo ariko byaje kuba kure kubi ngo kuri uyu wa kabiri bishyira kuri uyu wa gatatu w'iki cyumweru ngo baje saa tanu z'ijoro bagasaba umupangayi gukomangira abana aho bararaga ngo ubundi bakabashimuta kugeza amagingo n'aya bakaba baraburiwe irengero. Banteye mu rugo abantu barankubita ntazi aho baturutse. Hari harimo abantu babiri bari bafite imbunda, hari harimo ngera gutabara ebyiri nizo nabashije kuntabwo namenye amazina yazo. Bamaze kunkubita tariki urayibuka? Tariki mu kwezi kwa 12 ku matariki ya mbere ntandibuka neza. Niho baje bantera mu rugo barankinguza, bamaze kunkinguza hari sangaho ubwo hari saa mbiri niho bankinguje, bamaze kunkinguza baransohora sohora intuzi ibintu byari by'ibitende byari mu nuza mwidomoro mbimena hanze. Maze kubimena hanze niho uwo muntu yankubise umugeri mba nguye inkubara abanciye umugongo. Ubwo narahagurutse nicara ku ntuza ku mushyigiko w'intuza w'isima. Abana bari bahari, abana bavuza induru, hahuruye abaturage benshi bari bahari icyo gihe. Kuko baje kugenda kubera ko nge bari bamaze kunzahaza ntabwo namenye uko bagiye. Njyewe nitwa Mukamana Lydia, nkaba ntuye mu karere, nkaba ntuye Nyakagezi mu mudugudu wa Nyakagezi, akagari ka Rudashya, umurenge wa Ndera. Mu kwa 12 ku matariki ya mbere twatewe n'abantu baradukinguza tutazi, ariko harimo babiri bafite imbunda n'inkera gutabara tutazi. Badukinguje uyu musaza afata baramubwira gusohora ibyo bidomoro, bidomoro arabifata arabisohora, baticurikare havamwe ibitende, havuyemwe ibitende. Ubwo umusaza igihe yunamuka kuko akunda kurwara umugongo, yunamutse gakeya haboneka umuntu wari wambaye sevire tutazi, noneho amukubita imigeri ibiri. Kenye nica hari akuga hari biri amugabo yicaye, amaze kumukubita imigeri ibiri. Ubwo abana bari bari kurira hanze twese nge n'abana twe hari ya turi kurya, abana baratabaza bati papa abantu baramwishe. Bo ubwo ngubwo hahise ko haza abantu bahuruye bose, urabona ko turi ku muhanda. Ubwo abantu bahuruye bati ni ibiki bibaye kwa Muzehe, ni ibiki bibaye kwa Muzehe. Ubwo abantu habaye kuyogayoga, abantu tuyoberwa iyo banyuze ariho abandi bafite imbunda ntitwamenye iyo baciye, n'abandi ntitwamenye iyo bagiye. Noneho ubwo ejo bundi ku cyumweru, muri uku kwezi ejo bundi kuri kiriya cyumweru, umwana afata igare ajya ikabuga. Ageze ikabuga hari habayeho patrouille yo kwaka umutekano. Noneho ubwo ngubwo ikintu cyabayeho baramuhagaritse abayobozi b'umudugudu bati uyu mwana ntakwiriye guhagarara mu nzira kubera ko kwa Muzehe ni abantu batanga imitekano, nta kibazo bajya baza kutwishakira. Noneho uwari urimo muremure w'urukara aravuga ati uyu mwana ni uwo kwa Muzehe, bamwe bacuruza hariya haruguru. Ati oya, ahita ko amufotora amafoto atatu. Amaze kumufotora amafoto atatu ubwo mudugudu baramubwiye ati ikatire wisubirire mu rugo. Umwana asubira mu rugo, njyewe njyayo ngiyeyo, mudugudu arambwira ati ibi uyu mugabo sinzi ibye, niwe wari uhagaritse uyu mwana ariko tumubwiye ko akatigara akisubirira mu rugo. Uwo mugabo ashinzwe iki? Uwo wambwiraga gutyo ni umudugudu, ni umuyobozi w'umudugudu. Uwo wafotoye umwana we? Uwo wafotoye umwana ni ukuriye inkeragutabara mu kagari mu ijoro ryo kwa kabiri. Nibwo abana bari baryamye mu rugo, bamaze kuryama ngiye kubona mbona haje umupangayi dufite anzaniye amatelefone yabo, ati ba bana bawe barabajyanye.
hari saa 5 nje uwo mupanga yangeraho twifuje kumenya imibanire y'aba bana ndetse n'abaturanyi tuganira na bamwe mu baturanyi b'uyu muryango ku mibereho y'aba bana nabo bavuga ko aba bana babanye neza n'abaturanyi kandi ko bashenguwe bikomeye no kuba barashimuswe ari nacyo bashingiraho bavuga ko muri aka gace bahangayikishijwe n'ikibazo cy'umutekano muke ukomeje kuharangwa n'abana twari tubanye neza yaba na mama we yaba na muzehe nta kosa bari bafite rwose no mu gituranyi twese nta kosa bagiraga abantu bigeze baheruka kuza bagakinguza muzehe ngakana kubitwa ayo makuru mwana yamenye twarayamenye tuza no kumusura kakabiri rero nubundi twagiye kumva twumva ngo wongeye bamuteye tuza kumusura twebwe icyatubabaje nuko twahasanze umuzehe ari kurira ati njyewe niyo batwara abana banjye ariko nkamenya irengero ryabo kugeza iyi saha natwe ikiduhangayikishije ntituzi ngo abo bana baraha ntituzi ngo babajyanye aha ntituzi ngo bariho ntituzi ngo barapfuye imyitwarire y'abo bana ndumva rwose nta muntu mbona babwira nabi njye ntuye mu mudugudu w'abakora muri cya Ruzingi ariko hano nkunda kuhagenda kuko mba mpinguye nkagira gute nkanyura hano njye numva abo bana nta muntu nabona bahohoteye rwose nabanyuragaho bana mwe mwiriwe batiyego musaza urahinguye ndahinguye sindumva uwo bahohoteye sindumva uwo babwiye nabi ubundi umwana aramusakosheje ababyeyi bagomba kumenya ikosa yagize banamujyana akamenya iyo bamujyaniye naho gutwara abantu nk'uko batwara itungo bagiye ku isoko ntumva ibyo bintu bitabaho umutekano twavuga ngo barafite kandi baza kubakinguza n'injoro bakabatwara abantu ntacyo umutekano w'ino utawicungiye ntuzagire ngo urinyara gutabana zo zawe gucungira nta mutekano mufite ntawo bamarara biba bamara kwiba bakanageraho babacisha bafatanya n'abajuru urebye ku ruhande rw'uyu muryango basaba ko nimba aba bana babo barapfuye bakabaye banashyikirizwa imirambo yabo ngo ikaba yashyingurwa ngo cyane ko batwawe n'imodoka y'irondo y'umurenge wa Ndera mushakira abo bana aho baba baherereye ingereza zose nazizengurutse abana nababuze ni aho baba bajyanye simba nimba barabishi nimba bakiriho ntabwo mbizi kubera ko ingereza zose maze kuzizenguruka n'abashakishije n'ababuze ibi byatumye tunyarukira ku murenge wa Ndera ubwo twageraga kuri uyu murenge wa Ndera twakiriwe n'abarimo inzego z'umutekano wambaye impuzankano ya daso n'undi wambaye civile tutabashije kumenya inshingano ze baturusha intambwe babanza kujya kuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge nyuma y'iminota 17 nibwo baje gusohoka mu biro by'umunyamabanga nshingwabikorwa nawe abona kutwakira tumubajije ibijyanye n'ishimutwa ry'aba bana bo muri uyu muryango niko kwirengarahira ko kino kibazo aribwo bwa mbere acyumvishe mu matwi ngo ariko bagiye kubikurikirana amazina mwaduhaye y'abo bana harimo uwitwa Niyonsaba ndetse n'umuvandimwe we mwavuze yitwa Ndayegamiye uwo musaza yitwa Kanyishyamba na makuru rero twari dufite ariko ubwo tuyamenye turafatanya n'inzego z'umutekano dukorana dutangire dushakishe ikibazo cy'umutekano usanzwe gihagaze gute ku buryo umuturage ashobora guterwa bwa mbere agaterwa bwa kabiri agashimutirwa abantu ntibimenyekane kandi bavuga ko batwarwa n'inzego z'umutekano harimo daso polisi usanzwe umutekano uhagaze ute usanzwe nta kibazo cy'umutekano muke dufite kuko turi mu gihugu kirimo umutekano nk'uko rero nabibabwiye inzego z'umutekano nizo kugira ngo abantu babone ituze ntabwo rero zibahutaze kuva mwagaragaje ikibazo kuko uwo muturage ntiyigeze atwegera ngo agaragaze ko hari abana be babuze nk'uko nari nabibabwiye rero tugiye gufatanya n'inzego z'umutekano dufatanye kubashakisha turebe aho baba baherereye ubundi umuturage abanye ate n'ubuyobozi cyangwa umuntu ufite amakuru ameze ate uyu muturage Kanyishyamba nta kibazo dufitanye nawe ku buryo rero numva no kuvuga ngo abana be bahohotewe nta makuru twari dufite hakwibazwa nimba umuturage ashobora kumara igihe kingana n'iminsi 3 yaraburiwe irengero mu gihe ubuyobozi bwo buhakana ko aya makuru butari buyazi nyamara uyu muryango ukavuga ko utahwemye kugaragaza iki kibazo ndetse n'ubuyobozi bukawutererana bikakuyobera dore ko abaturage badahwema kuvuga ko muri kano gace abaturage bagenda baburirwa irengero uruhongohongo mukuru wanjye bamwita Byago umugore w'umutanyi twana 2 nawe ejo bundi hari saa 12:00 n'iminota 20:20
nawe ngo bahuriye mu nzira avuye kugurira abana agaceri agafite mu ntoki nawe baramufashe baramujyana kandi utwo twana tubiri niwe watureraga niwe wagira gute niwe waduhahiraga none nanjye mfite ikibazo nanjye nta kuntu meze nta n'amafaranga afite yo gutunga abo bana nanjye uwo mukuru wanjye baramujyanye utwana turaho ngaho nta kosa nawe yari yakora mu mudugudu nawe ubu ntabwo tuza hano ese abo bantu batwarwa n'abandi kumva ngo barimo polisi ngo na n'inkera gutabara ntago bakwangaga yuko ngo bwije niyo watambukaga witahebo barakwirukankanaga paka bagufasha bakagutangira bakakwicaza hariya saa mbiri bamwe bakatubwira ngo nimuhumure ngo hari abo dushaka hari n'abo turi bwari kure cyane cyane nijoro inkeragutabara iyo zije zimara kwirukana bamwe bakava mu nzu haba ari saa moya abandi bataha ugasanga nka saa tatu z'ijoro ahubwo n'utambutse bari kumuhagarika banamusaka bakamusaka bakamutwara nk'amafaranga icyo ari cyo cyose bakagitwara basanga nta kintu ufite mu mufuka bakakubwira ngo ucara hari ariko iyo bagusanganye nk'amafaranga barakubwira ngo tugure wayabura bakakubwira ngo ucara hari paka imodoka igusanga bakagupakiza ibyo bikozwe nande bikorwa n'inkeragutabara cyangwa n'abanyerondo none se se w'inkeragutabara nibo banyerondo bina ni nacyo basaba ko hakagombye gukazwa umutekano kugira ngo hamenyekane abihishe inyuma y'uyu mugambi bo bita mubisha BTN TV mu murenge wa Ndera ho mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali ndi Ndahiro Valence Papi.